turabakiriye inshuti zacu za gusenga everyday muri ku mpande zine zitandukanye, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari muri Australia, abari muri Afurika, abari mu Rwanda. Turabakiriye mu izina rya Yesu, kumubona kuri kamera ya gusenga everyday. Tukumuna Pasiteri Mpazibirego Pierre arimo atwigisha inyigisho z'icaha. Uyu ni umunsi wa nyuma agiye kutwigisha iki cyigisho c'icaha. Pasiteri, turakwakiriye. Bakoze tugiye gusoza icyigisho cyacu, ingingo ya 10 ivuga kunesha icyaha. Tugiye kubanza gusoma mu Baroma igice cya 6 umurongo wa 23 twumva uko atubwira. Abaroma 6:23 aravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Igicisho cyacu cyari gifite ibice 10. Igice cya mbere twaganiriye kumenya icyaha niki, igisubizo nuko icyaha ari ukwica amategeko. Igice cya kabiri twaganiriye ku nkomoko y'icyaha, dusanga kuri Adamu ari mu ngobyi ya Edeni ariho icyaha gikomoka. Igice cya gatatu twaganiriye ku nzira z'icyaha, tuvuga ko icyaha kibanza gutegurirwa mu mutima w'umuntu, kikongera kigasohokera mu magambo, noneho kikabona gushirwa mu bikorwa. Igice cya kane twaganiriye ku ntambwe z'icyaha, twaganiriye ko hari icyaha cy'inkomoko, hakaba icyaha cya kavukire, hakaba icyaha rusange, hakaba n'icyaha gatozi. Ingingo ya 5 twaganiriye kuri kamere y'umuntu n'icyaha, twavuze ko umubiri ubwawo utabasha kunesha icyaha. Ingingo ya 6 twaganiriye ku mizi y'ibyaha, bya byaha bikorerwa imbere bitagera inyuma, ariko Imana ikabipima irebeye ku mutima wa buri wese. Ingingo ya 7 twaganiriye ku mbaraga z'icyaha, twavuze ko imbaraga z'icyaha zibonekera mu mubiri w'umuntu. Umwanzi Satani akoresha ingingo z'umubiri. Tuvuga ko imbaraga z'icyaha zibonekera mu isi, ubutunzi bwayo n'ibihendo. Tuvuga ko Satani nawe akaba ari inzira y'imbaraga z'icyaha. Ingingo ya 8 twaganiriye ku byaha bitababarirwa. Twavuze ku cyaha cyo gutuka umwuka wera n'icyaha cyo kwiyahura ko bitagomba kubabarirwa, ntibishoboka. Ingingo ya 9 twaganiriye ku ngaruka y'icyaha. Ibyago byose bitubaho, intambara, inzara, indwara, byose bisozereza mu rupfu. Nuba mu ngaruka y'icyaha muri rusange, ibihiniye byose mu rupfu. Nandizo mpamvu iri jambo ryavuze ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo. Ingingo ya 10 rero tugiye kuganira kunesha icyaha. Ni kimwe no kuvuga ngo umuti w'icyaha. Kunesha icyaha rero, umuti wa mbere ni uko kunesha icyaha ari impano y'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo. Umuti nuko kunesha icyaha ari impano y'Imana. Umuti wa kabiri usomye mu Efeso ibice 2 umurongo wa 8 n'uwa 9, aravuga ngo kunesha icyaha ni ubuntu Imana yatugiriye. Ntabwo ari kubwo imirimo y'amaboko yacu tubasha gutsindishirizwa, ahubwo bituruka mu kwizera, kugira ngo hatagira ubasha kwihimbaza. Abaroma rero 7 umurongo wa 21 kugeza 25 haratubwira ngo njya gukora ibyiza ibibi bikantanga imbere, hishimira amategeko y'Imana, ariko akaba irindi tegeko ryo mu ngingo zanje rirwanya itegeko z'icyaha. Ni ukuvuga muri kamere y'umuntu hari itegeko ry'Imana rimurwanirira rimubuza gukora ibyaha, ariko hakaza kubonekamo irindi tegeko rirwanya rya rindi ry'Imana rishora umuntu mu byaha. Pawulo aravuga ati noneho mbonye ishano. Ariko ageze hepfo ku murongo wa 25 aravuga ngo Imana ishimwe ku bwa Yesu Kristo uzajya unkiza. Ntabwo tunesha icyaha rero ari ku bwacu, ahubwo tunesha icyaha kuko Imana iturwanirira bimunyuriye muri Yesu Kristo. Nibyo bihinduka rero umuti, bikaba impano, bikaba ubuntu, noneho bikaba ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Yohana ibice 15 hari umugani w'umuzabibu. Yesu yaravuze ngo ninjye muzabibu w'ukuri, namwe muri amashami. Ishami riguma muri nge ritera imbuto riracibwa rigatabwa, ariko iryera imbuto
aryaganyaho amahage yaryo kugira ngo rirusheho kwera nyinshi. Noneho rero uhingira umuzabibu ni data wo mu ijuru. Ariko noneho mumaze kumenya ijambo ryanjye mugume muri nge, kuko ntacyo mwabasha gukora mutari ku muzabibu. Noneho Yesu aravuga ngo ninjye muzabibu kuri namwe muri amashami, uguma muri nge nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, ko ntacyo mwabasha gukora mutamfite. Igiti cy'umuzabibu kigira amashami menshi, ariko ya mashami hari amashami atoshe, ariko umuzabibu hakashobora kuboneka n'ishami ryumye ariko ntirive ku muzabibu. Bishaka gusobanura iki? Itorero rigira abizera benshi, ariko babizera benshi iyo bamaze kwihana binjira mu mwami Yesu. Ariko Yesu yaravuze ngo uguma muri nge nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi. Bisaba kugira ngo abantu binjire muri Yesu na Yesu yinjire muri we. Hari abantu rero bahindutse bari mu itorero. Yesu amaze gutoranya ziriya ntumwa 12 bari bitiriwe izina rye nk'abizera, bari 12, ariko hari umwe muri bo wari udahuje nawe, ariko yabarwaga muri bo 12 nawe akitwa umwizera muri bo. Ariko noneho biza kugaragara ko Yesu atari muri we, kuko yemereye umwuka wa Satani akamwinjiramo, agahindura umutima we ntase n'abandi, ariko ntatandukane nabo. Ishami rero ryumye rishobora guhagarara ku muzabibu rikagumya rikuma, andi mashami akaba ku muzabibu ariko akagaragara nk'atoshe kandi akera imbuto nyinshi. Rya rindi ryumye riri ku muzabibu ntiryera imbuto, riba ribuze noneho amazi y'uruhererekanye ava mu butaka azamukira mu mizi akazamukira mu mashami yose. Rya shami ryumishwa nuko ya mazi ava mu butaka atunga igiti ataryinjiramo. Na Yesu rero yaravuze ngo uguma muri nge nanjye nkaguma muri we. Yashatse kuvuga ko hari abantu benshi bamwemeye, bavuga ko bari muri Yesu, ariko kuko batemeye ngo Yesu abinjiremo ntabwo babashiye kwera imbuto. Hariya muri Mateyo 7 umurongo wa 20 haravuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ku murongo wa 22 haravuga ngo benshi bazambaza kuri urya munsi ngo mwami mwami, ntitwahanuye mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza bikomeye mu izina ryawe, ntitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe. Yesu ngo nibwo azaberurira ngo mwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe, ntabwo nigeze kubamenya. Impamvu yavuze ngo mwumve imbere barakoze ibitangaza nuko bari baremeye kwinjira muri Yesu, ariko ntibebere ngo Yesu yinjire muri bo. Imirimo rero imbuto zera ari uko abantu bemeye ngo Yesu Kristo yinjire muri bo. Kunesha icyaha rero niyo wemeye Yesu akinjira muri wowe, kuko wamwizeye warangije kugera muri we. Ariko iyo uciye bugufi ukamwemerera akinjira muri wowe, nibwo ubasha kwera imbuto nyinshi, kuko ntabwo wakwera imbuto Yesu atari muri wowe. Na nizo mpamvu hariya haraguru ibice 15 aravuga ngo ishami riguma muri nge ariko ntibyemere ko nguma muri ryo. Nuvuga ngo uru ruhererekanye rw'amazi yatagiye muri rya shabi riruma rikaguma ku muzabibu ariko ritera, namwe nuko ntacyo mwabasha gukora mutamfite, kuko ari jye muzabibu w'ukuri. Nizo mpamvu yavuze ngo ninjye muzabibu w'ukuri namwe muri amashami. Ishami riguma muri nge ryera imbuto, ndyaganyaho amahage menshi kugira ngo ryere nyinshi, ariko iritera imbuto riracibwa rigatarwa mu muriro. Noneho rero muri Yohana 13 umurongo wa 10 Yesu ari kumwe n'abari abigishwa be yaravuze ngo muraboneye ariko si mwese. Bigaragara ko itoro rigira abantu benshi, abizera benshi, ariko Yesu akareba akavuga ngo muraboneye ariko ntabwo ari mwese. Kunesha icyaha rero ni iki? Nuko twakwemera ko kunesha ari impano y'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko twakwemera ko twatsindishirijwe kubw'ubuntu atari ku mbaraga zacu, kuko ubwacu ntabwo twabishobora. Muri kamere y'umuntu, umuntu wagerageje kurwanya icyaha ngo agitsinde ntabwo yakoresha imbaraga yagize ngo agishobore. Ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo Imana ishimwe ku bwa Kristo, nubwo njya gukora icyiza kibi kikantanya imbere,
kishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye, rya tegeko rikaza mu ngingo z'umuntu rirwanya itegeko ry'Imana riduhata gukora ibyiza, ariko Yesu Kristo arahari azaturwanirira, kubwe tuzanesha. Kunesha rero umuti ni ukwemera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Noneho rero iyo umuntu yemeye ko ari umunyabyaha, icyo gihe bibabaye guca bugufi, Uwiteka amurebesha amaso y'imbabazi. Iyo wemeye ko Yesu Kristo umwana w'Imana yaje nk'umuziranenge, akazira kwikorera ibicumuro byacu, hariya muri Yohana igice cya 12 haravuga ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Abamwemeye bose bakizera izina rye, abo niyo bahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Bene data, abigishwa ni benshi ariko ababoneye ni bake. Nizo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo bose barabahamagawe ariko abitabye ni bake. Abigishwa rero ni benshi ariko ababoneye ni bake. Ariko icyo twasaba uyu munsi wa none ni kugira ngo Imana iturwanirire, iduhe kunesha. Ni ku bwayo, kuko ari kubw'ubuntu. Ni impano y'Imana, ntabwo ari imbaraga zacu. Tumenye ko impano y'Imana ari ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Imana yacu dusange kandi dufashe uyu munsi wa none kugira ngo umuti wo kunesha icyaha tuwumenye. Ni ukuba muri Yesu nawe akaba muri wowe. Imana yacu dufashe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Turagushimira Imana y'urukundo, niho wemeye ko tugera aha hantu uyu munsi wa none, niho watangije uyu murimo wo kuvuga ubutumwa bwiza, waganiriye ku ngingo y'icyaha kugira ngo amahanga yose yihane. Kandi ijambo ryawe riravuga ngo ntabwo Uwiteka atinze isezerano rye, ahubwo ategereza yihanganye, ategereza ko abantu bose bahinduka bakihana. Nta nizo mpamvu ko Imana ashaka ko abantu bose bakizwa, irategereza yihanganye. Icyigisho cy'uyu munsi mwami cyo kunesha icyaha, udukomereze, uduhe imbaraga, uhe bene data bumvise ubutumwa bwiza kugira ngo barusheho kunesherezwa n'ijambo ryawe, bagume muri wowe nawe ugume muri wo. Ubwo Yesu yabwiye abayuda bari bamwizeye aravuga ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Nanjye ndasabye uyu munsi wa none kugira ngo uduhe kuguma mu ijambo ryawe, kugira ngo ubwoko bwawe ku mpera z'isi abantu babashe kubaturwa bave mu byaha, noneho bitirirwa izina ryawe kandi bazaraga ubugingo buhoraho. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.